reka mbashimire kandi mbahe ikaze mwe mukurikira amakuru n'ibiganiro tubagezeho gatanu kuri gatanu tubagezeho amakuru n'ibiganiro biba bitandukanye by'umwihariko twibanda ku makuru w'abarimo aravuga mu mutekano ndetse na politiki biba birimo biravugwa hano mu karere k’ibiyaga bigari wowe rero udukurikira aho waba uherereye hose tuguha ikaze mu makuru yacu kandi twizere ko umeze neza reka twihuta cyane tunyarukire mu makuru yacu mfashe tunyarukire muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo maze turebe ikiri kuhavugwa kuri aya masaha ni ukuvuga ngo muri kongo murabizi neza ko kongo imaze igihe yumvikanamo imirwano aho umutwe witwaje n'intwara wa emu makumyabiri na gatatu ukomeje guhangana n'igisirikare cya leta ya kongo efakidesi ndetse n'abafatanyabikorwa bacyo harimo ingabo z'uburundi ingabo za munisiko ingabo za sadeke imitwe yihurije umucyegisiguwa za reno ndetse n'umutwe wa efudere erah ni urugambararo rukomeje gusakiranya ku mpande zombi ndetse ari nako umutwe wa emu makumyabiri na gatatu urushaho kugenda wigarurira ibice bitandukanye byo muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo by'umwihariko muri kivu y'amajyaruguru nk'uko rero bikomeje gutangazwa emu makumyabiri na gatatu yatangaje yuko itazigira yihanganira ibitero igabwaho n'igisirikare cya leta ya kongo efuperi n'abafatanyabikorwa bacyo ndetse na inatangaza ko izakomeza kwirwanaho ndetse no gushaka uburenganzira bw'abanyekongo by'umwihariko haba ururimi rw'ikinyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi ni mu gihe kandi em makumyabiri na gatatu yatangaje ko abanyekongo bakomeje kugirwa impunzi kandi hari abanyekongo nk'abandi nyuma y byose rero mmakumyabiri na gatatu kuva yagatangira kujya mu mirwano n'igisirikare cya leta ya kongo fridec leta ya kongo yaje gushyira mu majwi leta y'u rwanda ndetse ikanaavuga ko leta y'u rwanda yabifasha byeruye umutwe witwaje intwaro wa m makumyabiri na gatatu ni ibirego leta y'u rwanda yakomeje guhakana yivuye inyuma ndetse nayo igashinja repubulika iharanira demokarasi ya kongo kuba itera inkunga umutwe witwara intwaro wa fda ndetse n'umutwa wa fda ndetse unarwanya ubutegetsi bw'u rwanda ukaba unavugwamo abasize bagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi muri mata igihumbi magana cyenda na mirongo cyenda na kane nk'uko rero amakuru akomeje kugenda abitangaza repubulika iharanira demokarasi ya kongo mu gihe gishize yagerageje guhurana na angola ndetse n'u rwanda ngo bashakishe icyatuma amahoro n'umutekano bigaruka hano mu karere k'ibiyaga bigari ni ba minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane hagati y'u rwanda na kumwe ndetse na angola baje guhurira u rwanda kugira ngo bashakishe igisubizo kirambye ku mutwe wa fdr ndetse aho baje no kwandura kuri uyu mutwe wa fdr ugomba gusenywa gusa nyuma y'igihe gitoya minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane wa repubulika iharanira na demokarasi ya kogo tweze wagena kayikwamba yaje guhindura aya masezerano cyangwa se ibyo bari bumvikanye byose yaje kubitesha agaciro nk'uko twagiye tubibona mu bitangazamakuru bitandukanye ni ukuvuga ngo rero mu myuma byose leta y'u rwanda yakomeje kugaragaza ko ishaka inzira y'ibiganiro kugira ngo haboneke amahoro arambye hagati y'izi mpande zombi gusa mu makuru yakomeje gushyirwa ahagaragara mu gihe gishize byatangajwe ko leta ya congo cyangwa se ya twani felix hefusekedi yaba afite gahunda yo kuba ashaka gutuza bamwe mu ma cyangwa se mu basinzi bagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi mu rwanda mu mwibati magana cyenda na mirongo icyenda na kane muri abo batandatu rero yashatse gutuza akaba bivuga ko ashaka ko bakifatanya n'umutwe wa fdlr kugira ngo bakomeze kushakisha uburyo bagaba ibitero ku rwanda nk'uko oh, preza wa kongo watwani felise cisekedi Chilombo yakomeje kugenda bitangaza mu gihe bihe bitandukanye kuri ubu rero biri kuvuga ko preza wa watwani felise cisekedi Chilombo mu gihe umutwe wa m makumyabiri na gatatu ukomeje guhangana n'igisirikare cya ya kongo FRDC dase oh, byari byumvikanye byumvikanyemo ko byumvikanyweho ko perezida twaye felix husekedi agomba gushyira hamwe ndetse kugirana ibiganiro n’abatavuga rumwe muri leta ye cyangwa se na politiki ya kongo gusa kububira avuga ko perezida twaye felix husekedi yaba yanze gushyikirana n'abamwijeje kumufasha umutwa emu makumyabiri na gatatu nk'uko byakomeje kugenda bivugwa mu bitangazamakuru bitandukanye perezida twaye felix husekedi cyiromo cyangwa se perezida wa repubulika iheranye na demokarasi ya kongo felix husekedi bivuga ko yanze gushyikirana n'abanyapolitiki batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Repubulika iraranira demokarasi ya kongo ngo bube wari bwanyije kumufasha guhangana n'umutwe witwaje intwaro wa emu makumyabiri na gatatu nk'uko byakomeje kuvugwa rero biravugwa ko igitekerezo cyo cyo kuganira na cisekediye cyatanzwe n'abanyapolitiki batandukanye barimo Fayuru aho bari baje kwemeza ko aho bari bamaze imyaka igera kuri itanu ngo badacane uwaka ndetse ngo byari byanatewe n'ibyavuye mu matora y'umukuru w'igihugu yabaye mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'umunani ndetse n'umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu aho ngo batavugagaho cyangwa se batabivugagaho rumwe nk'uko byakomeje kuvugwa rero mu gihe perezida atwane feriize cisekedi Chilombo wa Republika iharanira na ya kongo yiyamamarizaga kuyobora Republika iharanira n ya kongo muri manda ya kabiri yari yatangaje ko agiye guhangana n'imitwe y'itwaje intwara yose iri muri republika iharanira na ya kongo gusa yari yabyijeje abaturage gusa yo urebye neza kubasesengura izi cyangwa se kubasesengura ibya politike bavuge ko atwani feligise cisekedi aya yari nk'amayiri yo kugira ngo yibonere amajwi yo kuyobora iki gihugu muri manda ya kabiri ngo kuko kuva yaakatorerwa ya kuyobora iki gihugu muri manda ya kabiri atigeze Akora cyangwa se atigeze abasha kurwanya imitwe yose yitwaje intwaro iri muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo mu gihe rero abaturage ba kongo bakomeje kubura umutekano cyangwa se bakomeje kuburabuzwa bahunga akanya ku kandi bakorwa mu byabo abaniretse bakicwa hari n'amakuru akomeje kumvikana y'uko imitwe yitwaje intwaro irimo nka wazalendo detse na fderr bakomeje gufatanya n'igisikare cya ya kongo FRDC -eh. bari kukomeza kugenda bica abaturage ba kongo by'umweriko ari muri kivu y'amajyaruguru ndetse ni n'iy'amajyepfo nk'uko hamakuru yako yakomeje kugenda ibitangazamakuru yakomeje kugenda bibitangaza mu bihe bitandukanye kuri urro biravuga ko uyu fayuru we nk'uko nyine yari yabisezeranye na atoani feriise cusekedi ko bazamufasha guhangana moumutwe witwaje intwaro wa em makumyabiri bivuga ko yari hagaragaje ko umwanzi w'abanye kongo muri repubulika iharaniye na ya kongo ari umutwe witwaje intwaro m em etse ngo yari yanasobanuye ko kugira ngo leta ya repubulika iharaniye n ya kongo itsindi umutwe ikwiriye kubanza ikwiyunga ikwiyunganabatavuga rumwe n'ubutegetsi muri repubulika iharaniye na demokarasi ya kongo nk'uko ro bikomeje kuvugwa uyu munyapolitike yagaragaje ko ibiganiro bya rwanda ngo bibera muri angora bidashobora guhagarika intambara ibera mu ntara kivuye amajyaruguru aho yavugaga ko ngo yari yatanze igitekerezo cy'uko habaho ibiganiro bya kinshasa bihuza angora ndetse na congo gusa ni ukuvuga ngo rero uyu munyapolitike we icyo yagarukagaho yagarukaga yashaka kwerekana ko leta ya congo ndetse na angora ubwayo ubwayo aribo bonyine ndoko nyine yavuga yagiye yuko ibiganiro byahuza abanyekongo gusa ubwabo ari byo byatuma haboneka igisubizo kirambye ku ntambara irimo kubera mu majyaruguru ya repubulika iheranye na demokarasi ya kongo nk'uko rero bikomeje kuvuga icyaka uzivuga ko ihuriro rya efusisi

rero uyu mutwe wa politiki cyangwa se uyu mutwe yihura rya politike muri congo ikaba yari nayo iri kuvuga yuko idashobora kujya mu biganiro na atwani ferigisi pisegedi kubera ko atajya ashobora kwemera cyangwa se atajya ngo ahagarara ku ijambo aba yavuze nk'uko byatangajwe bivugwa ko mu masezerano ya fcc yavugaga ko pisegedi atubahirije mu masezerano atigeze yubahiriza harimo ngo aya nayirobi ndetse yahuzaga abanyekongo ayo ya rwanda ndetse n'aya jeneve aho yavugaga ko ngo yagenaga uburyo bwo gucyura impunzi ngo nayo uyu mukuru w'igihugu cyangwa se atwani ferigisi sekidi icirombo akaba atarigeze ayubahiriza detse bikanavuga ko hari n'andi masezerano atwa ni cisekedi ngo yari yagiranye na Joseph kabila ajyanye no gusaranganya imyanya muri leta gusa atwa ni felise cisekedi byakomeje kuvuga ko ibi byose yakomeje kubitera utwatsi preza we atwa ni felise isekedi silombo rero uri mu ruzinduko muri hongi kuri uyu wambere ukwakira bibiri na ukwakira 2024 yabajijwe niba yiteguye gushyikirana n'abanyapolitike nka fayuru asubiza ko igihugu cye kitari mu ntambara cyangwa se kitari mu bihe bidasanzwe bya politiki bya politiki ngo ku buryo ngo habaho ibiganiro n'aba banyapolitiki cyangwa se n'abo batavuga rumwe yavuze ko atazi icyo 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 gitekerezo cyo gushyikirana kuba abanyapolitike ngo cyo cyaba kivuze kuri we yabuze ko nta gisubizo nta kibazo cya politike kiri muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo ngo cyatuma hategurwa imishyikirano hagati yaba batavuga n'ubutegetsi bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo ndetse na atwani felix tricetit ntabwo rwose tubona ko yavuze ko atabona neza ko bikenewe cyangwa ngo byihutirwa kuba yagirana ibiganiro n'aba batavuga rumwe n'ubutegetsi bwe yabaye ati ndagira ngo mbamenyeshe ko ibyo biganiro bitandeba, ntibinareba umuryango wanjye wa politike nk'uko byakomeje gutangazwa rero ingabo za repubulika iharaniye de ya, ya demokrasi ya, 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 de ya kongo FRDC zagiye kumara bivuga ko zigiye kumara imyaka igera kuri itatu zihanganya n'umutwe yitwaje intwaro wa m makumyabiri mu ntara ya ya Majyaruguru usa nkuko byakomeje gutangazwa abaturage batuye muri kivu Majyaruguru ndetse n'abandi mu bice bitandukanye uri kivu y'amagepfana za ituri bivuga ko benshi bagiye bavanwa mu byabo ndetse abandi bakanicwa abandi bakagerwa impunzi ibi byane no kuba ikibazo ku baturage ba kongo ndetse bikanavuga ko byaje no gutuma benshi muri bo bafatwa ku ngufu nkuko raporo z'imiryango itari iya leta zakomeje kugenda zibitangaza bitewe rero n'uko bitewe n'uko rero haba hari imirwano ikomeye ari ku mutwe wa efu dokonye nk'uko byakomeje kugenda bivuga bitewe n'uko uko haba imirwano ikomeye ari nako uyu mutwe ufata ibice bitandukanye nk'uko byakomeje kugaragara nyine yafashe za ibice bitandukanye hari aho mu gihe gishize humvikanye yari yafashe ndetse binavuga ko igice kinini ubu ngubu kiyobowe umutwe witwaje intwaro wa emu makumyabiri na gatatu aho ukomeje kugenda ikubita inshuro igisirikare cya leta ya kongo efankidesi ndetse n'abafatanyabikorwa bacyo abasesengururizi rero cyangwa se abasesengura ibya politiki bo bagaragaza ko mu gihe leta ita repubulika iharanira demokarasi ya kongo itazagirana ibiganiro n'uyu mutwe bivuga ko izakomeza gutsindungwa ndetse ikanahatakariza byinshi kugeza ubwo urugamba ruzarangira nyine emu makumyabiri na gatatu ifashe igihugu cyose gusa hakomeje kwibazwa ese mu gihe mutwe wa emu makumyabiri na gatatu waba ufashe igihugu byazagenda gute kuri atwani ferigisi ebyiri ese atwani ferigisi ebyiri ntabwo abona ibiri kubera muri congo ko ariwe agomba kwicara agashaka igisubizo kirambye kuri uyu mutekano muke by'umwihariko ugaragara mu burasirazuba bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo nk'uko rero amakuru akomeje kugenda abitangaza bivuga ko nyine marite fayuru we yari yihagaragaje ko imishyikirano ya perezida ane fereze sekedi n'abanyapolitike batavuganwa n'ubutegetsi bwe muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo aricyo cyaba ari igisubizo kirambye kugira ngo haboneke amahoro mu mutekano bw'iki gihugu gusa ane fereze sekedi nshirombo wewe yasubije ko nta kibazo ngo cya politiki kiri muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo cyatuma habaho ngo imishyikirano hagati ya kongo cyangwa se ya atwani felix gisengedi nabo batavuga rumwe reka rero mashimire mwana mukurikira amakuru y'imiganiro tubagezeho gatanu kuri gatanu mukomeze kuryoherwa n'amakuru tubagezaho turongera mu kanya amakuru yo ni akagaruka